Kubara igice cya 12. Uwiteka ateza Miriyamu ibibembe, Mose aramusabira. Miriyamu na Aroni banegura Mose kubw'umunyetiyopiyakazi yarongoye, kuko yari yarongoye umunyetiyopiyakazi. Baravuga bati, "Numukuru Uwiteka avugira mu kanwa ka Mose Musa, twe nta tuvugiramo." Uwiteka arabyumva. Kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza urusha abantu bo mu isi bose. Uwiteka atungura Mose na Aroni na Miriyamu ati, "Nimusohoke uko muri batatu, muze ku ihema ry'ibonaniro." Barasohoka uko ari batatu. Uwiteka amanukira mu nkingi y'igicu, ahagarara mu muryango w'ihema ryera, ahamagara Aroni na Miriyamu, bombi baraza. Arababwira ati, "Nimwumve amagambo yanjye. Niba muri mwe hazabamo umuhanuzi, mwiyerekwa niho Uwiteka nzamwimenyeshereza. Mu nzozi niho nzavuganira nawe. Umugaragu wanjye Mose siko ameze, akiranuka mu rugo rwanjye hose. Wowe tujya twivuganira n'akanwa kacu neruye, atari mu migani, kandi ishusho y'Uwiteka ajya ayibona. Nuko ni iki cyabatinyuye kunegura umugaragu wanjye Mose?" Bikongereza uburakari bw'Uwiteka, aragenda. Cya gicu kiva hejuru y'ihema ryera kiragenda. Miriyamu asesa ibibembe byera nk'urubura. Aroni ahindukirira Miriyamu, abona asheshe ibibembe. Aroni abwira Mose ati, "Databuja, ndakwinginze, we kudushyiraho igihano cy'icyaha twakoreshejwe n'ubupfu tukizanira urubanza. Ndakwinginze, ye kumera nk'igihwereye kivutse kiboze mu ruhande rumwe." Mose atakira Uwiteka ati, "Mana, ndakwinginze mukize." Uwiteka asubiza Mose ati, "Iyaba se yamuciriye mu maso gusa, yakozwe n'isoni iminsi 7, bamukingiranira inyuma y'ingando z'amahema amara iminsi 7, abone kuhagarurwa." Bakingiranira Miriyamu inyuma y'ingando amara iminsi 7, ubwo bwoko ntibwahaguruka Miriyamu atarahagarurwa. Nyuma ubwo bwoko burahaguruka buva i Haseroti, bubamba amahema mu butayu bwa Parani.